Icyo kintu numva rigice. Hari umunyamakuru mugenzi wawe wageze muri Ribu. Cyane. Yagiye gutanga ikirego. Ribu izabigaragaza. Uko kugeza ubu tuvugana nzi neza ko ari watanze ikirego muri Ribu. Urumva kubera ko byo bikiri muri anyete, byo ntabwo najya kubivuga aha ngaho ko baracyakora iperereza ryabo. Already amaze gutanga ikirego muri Ribu. Kugira ngo anishinganishe atazagira icyaba. Yes, reka nongere ngusuhuze kandi nawe aho uherereye hose ndagusuhuje nizera ko umeze neza cyane. Nsuhuze bana abanyamakuru bandi imbere bose kandi mbifuriza kugira umunsi mwiza nk'uko bisanzwe. Inshuti zanjye zisanzwe. Niyo mpamvu uyu munsi wa none nabahamagaye kugira ngo ngire igikorwa cya mbere cy'ingenzi ngiye gukora cyo kumurika channel yanjye cyashya. Nubwo numvishije abantu ba Big Man batangiye kuvuga ngo iryo zina ngo rirankoraho, ariko nizeye neza ko ari izina ryanjye kirizwe ubwo wajya no muri Nida nawe akarinkuraho. Ni channel nshyashya yitwa Muvunyi TV Show. Ngira ngo umuntu wese aherereye ahangaha yarimo kureba iyi press conference arahita anyarukiraho kuri gatelefone kiwe, arebe kuri YouTube arahita yibonaho yagezeho. So numva rero ni umwanya mwiza cyane narimbonye wo kugira ngo mbashe kubwira abanyarwanda bose aho baherereye, ndetse n'undi wese ukurikirana ibya YouTube mubwire nti iki ni igikorwa dutangije ahangaha, tugomba kuzaba dufatikanyamo twese, yaba ari ukwishimira ibikorwa tuzajya duhakorera. Nawe ufite inyunganizi aho uherereye hose biremewe cyane, uzajya umpamagara umbwire uti hari ikintu mbonye wahinduraho, hari comment mbona nanjye naguha kugira ngo ibiganiro byacu bibashe kuryohera abanyarwanda bose muri rusange. Ni umwuga w'itangazamakuru rero umuntu aba yaratangiye bitoroshye, ariko uko byagenda kose ukagenda urwana nabyo, kuko ntacyo na kimwe kiba kitoroshye, ariko byose urwana nabyo kandi ukabitsinda. Aho utangiriye ngira ngo kuri Radio Izuba batari babizi, mva kuri Radio Izuba ariko ntangira kujya kuri ikibi bwa mbere nahereye kuri 3G, ari nayo yanyubatse ikaza kumindura Muvunyi koko ukomeye mu itangazamakuru kuri YouTube. 3D namaze ngira ngo amezi 8 nza kwivaho njya ku Rugendo TV. Urugendo rwo ntago ndutinzeho cyane, ariko zongera ngo amezi 3, ariko igihe kinyereka ko byari bihagije ko nanjye nakuriye muri uyu mwuga, ko ngomba gushinga cano yanjye nkatangira noneho kuba nashyikiriza abanyarwanda n'abandi bantu bose batuye isi yose ibiganiro kandi byiza cyane. Numva cyetse niba hari ibibazo cyangwa ni inyunganizi, ibibazo byo nta bibazo tukigira, ibibazo byarakemutse, abafite ibibazo bagumane nabyo babyigumanire. Nibyo byuzuye. Ngira ngo umwanya ni uwanyu rero kugira ngo wumve hari inyunganizi cyangwa se igitekerezo kindi yanyongeraho dukomezanye muri iki kiganiro. Ikibazo cya mbere nabaza ko twari tukumenyereye ku Rugendo TV. Iyi ngiyi ya Muvunyi TV bigenze gute, uyigezeho gute, iyo wari uriho byagenze gute? So mwari mumenyereye ku Rugendo TV. Urugendo TV ntabwo yari channel yanjye bwite ku giti cyanjye, nari mfitemo imigabane, ariko mbona ibintu byo gukomeza gufatanya hari ukuntu bigenda bitagenda neza. Nicara na nyir'urugendo ngeza igitekerezo mfite cy'uko ngiye gushinga iyanjye, arambwira ati nta kibazo, zanakugishyikira uko byagenda kose. Ngira ngo nuko batinze no kuhagera nabo muraje mwabona mu kanya abantu bo ku Rugendo barabahageze. Uriruka kanya ni Muvunyi TV Show. Muvunyi, nanjye reka nkubaze. Yego. Kubera iki wahisemo nyine gufata channel ukayita Muvunyi TV Show? So ni ukuvuga ngo amazina yanjye nitwa Muvunyi, iryo zina ndarikunda cyane. Ni nayo mpamvu ngira ngo nabyaye n'ijyana bavuga ngo iri Kristo niyo umuntu ambaje ngo yitwa nde, iriyita ribanguka mbere ni Muvunyi kuruta ibindi bintu byose. Nafashe umwanya rero ndatekereza ndavuga nti bamwe bafashe amazina bayita ukwabo. Vidi Franga ajya gushinga Rwanda Paparazzi, ntekereza ko niko yari yabishatse. Jado ashinga Irisi, niko yari yabitekereje. Ibi bigo ni najya gushinga yahoze ari Bad News, aza kubona ko ibintu bya Bad bizamukoraho. Gamashari yanyu ntabwo yatuma bikomeza kuba Bad. Ndabwira ati reka mbigire Good News, wenda bazangirira impuhwe kugira ngo bigende neza. So nahisemo kwita Muvunyi rero kubera ko iryo zina ni iryanjye ndarikunda, kandi numva ari umushinga nshaka kuzaba umushinga urambye, ku buryo n'uwunkomokaho wese azajya avuga ati ibyo byose papa ari ikintu yakoze, n'umwana akazaza avuga ati reka ngere ikirenge mu cya papa, ariko ndakomeza urugendo rwa Muvunyi kuri Muvunyi TV Show. Ese ko usanga wenda nka IBC IBC TV akantu ka TV Show wagatekereje gute? Kubera rero ibintu byashongeye show zose ndazikunda. Ibyo bintu byashoboye urimo kuzana AV ni ukuvuga ngo nkimara kubona yuko ibyo ngiye gukora akenshi na kenshi ni ukwetetayininga abantu, nako nakongeyeho kugira ngo ibe TV, ariko ibe TV Show. Ese muri macye nta kindi cyabiguteye? Niwe nta kindi cyabinteye. Zigezweho ni yego na Muvunyi TV Show. Ba wiki? Eee, subiramo. Urabusa wundi sha. So,
If he doesn't know the whole story, you shut up. Iyo umuntu agiye kwifata akavuga ngo waje mu modoka atari yabanza no kumenya ko iyo modoka irimo koko. Icyo ni ikintu cya mbere. Afite amajwi. Ayo majwi niba yafite. Azayashyire ku mugaragaro. Bigaragare ko nanjye nari nyirimo. Ibyo turaza kuza kubigarukaho. Ibyo turabigarukaho gatoya. Nibyo narimo kukubwira Jarasi. Yego. Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere. Nta muntu n'umwe utazi ubwenge cyangwa se utazi kwanariza. Iyo umuntu agiye kuvuga ngo we muvunyi ngo wazanye ngo nabajado ngo mu modoka ngo mugenda mu ntuka ngo mwahaye inzoga ngasinde kugira ngo abone uko antuka atazi neza ko wari uri no muri iyo modoka, icyo ni icyaha cya mbere cyo gusebanya washatse wanamuregera iyo ushaka kuregana. Inshuro ya mbere twagiye i Musanze, tugiye muri streaming ya firme y'aba bantu b'i Musanze, turagenda tugiye kubikora muri iryo joro, turarayo mukuru arayo mu gitondo turabyuka tujya kureba inyogo ye. Icyo gihe rwose nani gitangaza cyari kirimo. Wari wamusabye? Nsaba nde? Inyogo ye. Inyogo ye naramuhamagaye ndabimusaba. Yari afite umuntu ngo ni manager we, ni nawe twahamagaye. Sinaga iryo zina ryiwe ngibuka. So tujyayo turagenda inyogo ye turamureba nk'ibisanga nk'uko wajya kureba n'undi muntu wese ufite ukiri bumufashe ukamufasha. Ikiganiro kigakorwa. Ikiganiro turagikora tuvayo. Tuvuyeyo twagiye kureba Andrea na Paul. Turagenda nabo tugezeyo nk'ibisanga nk'uko wajya kureba umuntu hari icyo ufite umurusha uba ugomba kumufasha ukamuha. Tujya kureba yo tunagezeyo ngiye kumva ikiganiro twanagitangiye mbona Jean Danzaniye telefone. Ngo hari umuntu sorry gatoya, ngo hari umuntu urimo gushaka kutuvugisha. Nisende ngo yago arahamagaye ngo arashaka ko tuvugana. Yago baravugana kuri telefone aramubwira twagiye kubareba umukecuru we uriya mushiki wa Bandereya. Avuga ati yaratubwiye ngo tujye tubanza tumubwire abantu nibaza aha ngaha. Uko ni ukuri? Ibi sinimo kubivugira imbere ya press conference. Urabyumva? Sinimo kubivugira imbere ya press conference. Okay, kubera iki yavuze ngo bajye babanza bamuhamagara. Ni papa wabo. Izo mpamvu zabyo ngiye kubera ko nari nzi yuko nta kindi kintu kirenze kuri ibyo. Sinshuro ya mbere nari ngiye kwa Bandereya. Nkiri kuri 3D nagiye inshuro zirenga ebyiri. Nyuma yaho nagiyeyo ndi ku rugendo. Nejo wundi nari nasubiye nk'umuntu wagiye i Musanze. Ndavuga nk'uko namwe mamuzi ko mukeneye content yo wagiye hano. Ndavuga reka manuka niyo muzi gufatika. Niyo kugenda nyuye ibyo muri filime gusa. Nica kwa Bandereya, ni inshuti zanjye na Paul n'ubu turanavugana. Njyayo, turagenda ibyo nagombaga kuba ahandi, biba ahandi kumwe na Jado. Jado rero turimo gukiganira hagati nibwo yambwiye ngo yagwe niwe umuhamagaye. Ati mbite mwaje aho ngaho, ati twaje kureba Bandereya na ba Paul. Baravugana gutyo. Jado aturi kumwe nanjye, ahubwo ati ndi kumwe na Muvunyi. Urabyumva? Ndabyibuka twakoze ikiganiro nk'ibisanzwe, turagenda baraduherekeza, nta na suite yabyo yindi. Ayo magambo rero bavuga yavugiwe mu modoka, basubiye inshuro ya kabiri. Hasubiyeyo ba Jado, bagiye kwirebera inyago ye nk'abantu bari bavuganye nawe nk'ibisanzwe, baragenda barakora, nayo akabajyanye sinzi n'abandi bantu bari kumwe niba ari wa mama, ni wa wundi ugi, mama w'abapampe. Na mama w'abapampe bari kumwe nawe. Barajyana, ibyavugiyemo aho ngaho simbizi cyane ko ntayishinzwe no kubimenya, ngiye nkora ibyanjye, ibitari ibyanjye nkabireka. Noneho rero kuza kumva rekodi zigahita yifite ngo wamubwiye ngo abantu barimo bamuvunyi na ba Jado, ndanabyiyumvira mu ijwi rya Yago abivuga,
nanze gutera nawe amagambo yego gusa icyo nakoze namwandikiye message yago ndabwira yago ntago ndi muri ibyo bintu nani uruhani naruto mbifitemo urabizi ko nta kibazo nagitugirana nawe aranyihorera yansubiza gusa icyo nakoraga jyewe cyari kugira ngo mwereke ko nanabonye suite y'ibyo yavuze kandi ko nta muri nabyo urabyumva neza uko niko kuri so wowe uko ubibona rero wasize jado nakugira nasize jado jado afite ibyo yazize ku giti cyiwe ahubwo jyewe uwamvuzemo buri afite ibyo yanjijije yajya imbere y'abanyarwanda akabisobanura akerekana proof zacyo se ikibazo gihari niba mugenda bakavuga ngo umuntu agahamagara ngo ntago mwemerewe gukora ikiganiro n'umuntu byibuze mwaba mwaragiye mwabanje kumenya ko abo bantu bafite management wenda ko yaba yari manager wabo akaba abashinzwe abafite mu nshingano mukaba ari cyo kintu mutamenye wenda mukakimenya mugezeyo cyane ni ukuvuga ngo njyewe kujya kubarewe bakambwira ko ntemerewe gukorana n'umuntu ntabwo ugiye ibyo byambayeho ahubwo ngo byabaye ku nshuro ya kabiri nabyo ntekereza ko mwazabyibariza abayemi bo kuri 3D kariho bagiye gukoresha munyogoye nko kurandereya Kurandira nje naragiye mvugana nabo nk'ibisanzwe turakora ahubwo telefone yakiriwe na Jada aho ngaho nanjye nkuko wenda yagashaka kwa danimiro zanjye atunga wenda yaza kuba zitunga baramamagaye akambwira ati aho hantu mwagiye mu biki nkaza kumenyana no kumusanzwa no kugira ibyo mwibariza abanza nkamenya niba ari manager wabo cyangwa se nawe niba bakoresha nk'abandi so aramutse ari manager wabo wakagombye kujya kumureba wabanje kumuvugisha ariko aramutse atari manager wabo ari ukubakoresha content nkuko natwe tuba tuzishaka numva nta mpamvu yo kwirirwa umubwira kuko nta mpamvu waba umubwisha iki ntago guhemba ntago gukoresha numva atari na ngombwa kumumenyesha ibyo ugiye gukora keretse niba ari ukundi kuntu mwamubizi ko ari manager waba njye nkaba ntabizi ni inshuro ya kane nari ngiyeyo kandi izindi nshuro zose zanabanje na mbere y'uko ibingibi biba nta feedback mbi ahubwo abantu baranshimiraga wakoze ku byo wabashyiriye samutse nkabashyira ibyo kurya ubundi yaba ari n'udufaranga nkabahereza ukabona ni ibintu byiza byo gufasha abantu ariko ubundi kubera iki wumva niba wakoresheje runaka udashaka ko jarasa ajyayo udashaka ko big man ajyayo udashaka ko rwanda paparazi vidi frank ajyayo ni ukubera iki utekereza ko nidi zabo zose uzihaza ku buryo wumva ibyo bafite by'imanza byose babibakemuriye niba utabibakemuriye rero reka n'abandi bagira icyo babafasha utekereza ko ari iki cyatumye yagwa gushyira mu majwi ntago nkizi keretse ahari uhangaha tukabimwibariza wenda afite izo mpamvu ziwe kuko ndumva ikiganiro yakoze ejo bundi agishyiraho nawe arimo avuga ngo abantu bamufitiye amashyari kugeza aho bashaka ko cano yewe irangira burundu ari analize ari yigeze gukora bakimara kuyifunga yarazikoze zumvikana buri muntu wese ariko message zakiriwe nyuma ni ibibazo bikomeye cyane abantu ahubwo njye ntekereza ko ubundi kiriya ni icyaha cyagombye gukurikiranwa no mu mategeko gikurikiranwa icyaha cyo gufata abantu mukabangisha abandi ni kuriya n'ibindi bintu byose byagiye bitangira inzangano zagiye ziba zose zagize ibyo zibyara mu rwanda zirazwi biriya ni ugufata igice kimuka cyangisha abandi bantu nkubaka kanya jado hari agace atajyamo inikesi yagira ikibazo se wasobanura ko ari urukundo wabigiye mu banyarwanda nk'uko wirirwa ubiririmbira mu bantu abanyarwanda barankunda kubera ibyo mbakorera amarangamutima akaba menshi mu banyarwanda urakenera amarangamutima y'abanyarwanda uzibaza abanyarwanda banyuzemo byose ku buryo wajya gukina amarangamutima yabo igihugu ahangaha kirimo kirirwa kirwana no kugira ngo gihandoringe ibibazo abantu bafite none wowe urimo urashaka kubiba urwango mu bantu ngo abantu barakwanga wirirwa urira umuntu w'umugabo ararira ngo abantu baranyanga baguhora iki mbese kari ikibazo ubundi kubera icyo abantu bakwanga mbere na mbere kugira ngo abantu bajye kukwanga ni uko hari ibyo ukora bitari byiza kuko niba bakwanga koko kuko njye ntabyo nzi njyewe umuntu yanyanze ntabwo naguhishira ni ukuza hano nkabivuga nti runaka na runaka yankoreye ibi ngibi igihe rero utari wabivuga turacyagufata muri kese yuko urimo kwangisha abantu bamwe abandi icyo ni icyaha gihanwa n'amategeko y'u rwanda ahubwo abashinzwe kubikurikirana no muri rib bakagombye kuba barimo kubikurikirana niba bamwanga koko abo bantu ntibagaragara rib bakurikirana naho bahanwe garagaza impamvu z'uko bakwanga nibyo bimenyetso ariko twebwe dufite ibimenyetso bifatika ko wangisha abantu bamwe abandi ese ubundi ni ngombwa ko bagukunda ubundi ni itegeko bategetswe kugukunda uburenganzira bw'umuntu gukunda umuntu njyewe ni uko nk'uko mbyumva uzajya akenera wese muri mwese gukoresha umuntu namukoresheje ajya nsaba na nimero nzajya nzimuha ahubwo byakabaye byiza ufatiye aho nagejeje niba ari agafuka k'umuceri n'abakiri nawe bashyira akajerekani kandi k'amavuta yesi uyu munsi ufunguye TV show yawe nshyashya icyo kintu cyabayeho ubu kano kanya njye ndibaza
ni iki kintu giye gukonveka abantu bagiye gukurikira kugira ngo ukureho iriya background ubu abantu bose mbi barimo kwibaza bati uyu ni umugambani uyu ni umugambani tusobanurire ibinyamakuru biraha cyangwa YouTube ziraha zose uko giye kubikora kuko gifite impact nini cyane kigomba gukora kandi kigomba kuba kigomba kugiraho wowe turebanga bisobanura uko ugomba kubikora ikintu kirimo video njye mbibabwira kenshi ntago ari ngombwa guterana n'umuntu amagambo kugira ngo ugiye bisobanura wowe urakora ibikorwa bikabisobanura uko turimo kugenda twinjira muri ikese mpamya neza kuri kugiye kugaragara niba koko ababibonye bakabona yuko ndi mu bagambanye be bakabyumva gutyo ibikorwa byanjye bizagaragaza ko ntari umugambanyi wa yabo kandi abankundaga kuri izo cano zose zo nari ndiho bafite impango bagiye bahunga nta nubwo nzahindura uwo murongo nzakomeza gukora ibyo bikorwa nk'uko nsanzwe mbikora niba ari ama interview niba ari ugufasha abantu nzakomeza mbikore umuntu wese ukurikira ibyo ngibyo azagira aho ngamenye ukuri koko ngirize muvunyi kuvuga mu kiganiro cyangwa se gutungwa gatoki hari ingaruka mbi byaba bimaze kukugiraho ntago byabura ntago byabura comments za mbere ubanze urebe ku kiganiro cyabaye kwa Skype cyakoze abantu bavuga bati kumbe namuvunyi nawe ni umugambanyi giye umuntu hari n'uwanyandikira arambwiye ati nizere neza ko ibi bintu tabirimo n'agahinda kenshi cyane ahubwo ntabwo mbirimo ni uko igihe kizagenda kiba kigira imbere uzagenda umenya ibyo bintu ahantu muriye nabyo n'uwabikorewe kuko niba yarabikorewe kuko nabyo ntabyo nzi kuko ntagomba muri dashboard iyo nta nubwo njyayo ngo ninjiye muri cyane iyo njye kumenya ko ibyo ari ukuri analize zakozwe yaba zakozwe n'abahari twese twarazumvishije twumva kugira ngo waguhe strike uko bigenda sibyo niba ari strike ya community nabwo tuzi uko bigenda niba ari ya copyright nabyo tuzi uko bigenda ibyo byose rero niba byarabayeho bizagaragara okay RIB izabigaragaza kuko kugeza ubu tuvugana nzi neza ko hari n'uwatanze ikirego muri RIB urumva kubera ko byo bikiri muri ankete byo ntabwo najya kubivuga ahangaha kuko baracyakora iperereza ryabo already yamaze gutanga ikirego muri RIB kugira ngo anishinganishe atazagira icyaba icyo kintu numva ari igiki hari umunyamakuru mugenzi wawe wageze muri RIB cyane yagiye gutanga ikirego yagiye kurega yego muvunyi yes tumaze iminsi tubona inkundura y'abatumirwa n'abanyira ama YouTube channels bamwe bava ahangaha hakomeye bakajya horoshye bikanga ndakeka byahere kwa super manager ati banaka baranyanga dutangiye umwaka yago banaka baranyanga mu minsi ishize hari aho twaganira arambwira ati fata ku mavuta nawe hari abamwanga bitewe n'ibitekerezo atanga kuba hari abanyamakuru cyangwa aba YouTuber kandi niho gukoresha imvugo abanyamakuru batemera amakosa bakora cyangwa ko nabo bajya bakosa ngo babe baca bugufi icyo kintu nka muvunyi TV show no iri mu mazina yawe uje guhangana nacyo gute ni ukuvuga ngo ikintu kimwe cya mbere kirimo yaba urwo rwango rw'abantu banga abandi kubera super manager yafashe iya mbere we aratinyuka arabivuga kubera yuko azi ko ntacyo aba yikopa ku bantu so bivuze ngo iyo watangiye kujya uhishira abantu ukavuga ngo hari abantu banyanga kandi ntutinyuke kubavuga ejo nanjye bazanyanga njyewe uwunyanga wese ninzajya mumenya nzajya muvuga nanamubaza icyo mpamvu anyanga kandi mubaze byose abinsobanuye impamvu anyanga igihe rero ntari nabona proof y'uwunyanga ari ukubyumva amagambo nkuko tubivuga ngo aba YouTube ngo tugirane amashyari njyewe uzaringirira nzajya nza mbivuge ntawe wari waringirira ngo abimbwire ku mugaragaro ni ukubyumva gutyo gusa wabikora uwo wese njye nabishyira ku mugaragaro kandi niteguye guhangana nabyo yego twibanze cyane wenda kuri yago kuko hari feedback mbi ikiganiro cye cyatanze ku ba YouTube bamwe n'abamwe uyu munsi nyuma yo kureba cya kiganiro cya yago cy'amasaha agera hafi kuri abiri avuga uko byagenze ndetse n'ibyamubayeho byose urabona umubano umeze gute hagati y'aba YouTuber bato nkawe n'abariya banini bavuga ko bafite ibibazo by'abantu babanga ubundi nirimo kuvanga aba YouTube banini mu Rwanda dufite miliyoni zingana z'abanyarwanda cumi n'ebyiri izishobora kwaccessinga kuri interineti ni zingahe ntabwo zajya munsi yenyu yego none se niba uri umu YouTuber mukuru ukaba utari wagira videwo ifite miliyoni eshatu ugura umu YouTuber mukuru hehe ukuriye nde ariko ngo ni uko aribo babitangije njye naje kujya mpande nkubaza none se babitangiza muri guidelines za YouTube hariho kuvuga ngo waje mbere niwe mukuru ubu se ni mu gisirikare ko ariho wataba impanga nta mu YouTube mukuru uriho igihe ntari nabona video ifite miliyoni eshanu ya interview
ubwo iyo ugiye kwa uploadingira kubaza ngo content ni yabana cyangwa ni yabantu aha ukihitiramo hari ubwo se dushiraho katuni twese nyine abo bumva ko ari bakuru ibyo nakazi kabo nabyo nzi ntabwo ari bakuru ni bakuru bande se ni bakuru bande Jeho mu YouTube mufata nkundi. Mhm. Niba ushura gukora ikiganiro kikagira 180 ndakaje kwa kikagira 5. Dufite miliyoni enye zireme internet. Zishora ku accessing internet zishora kujya kuri YouTube. Ugurumva uri mukuru se wandi. Mu myaka niba ari mu myaka ubwo vidi niwe mukuru. Ubwo vidi vanga niwe mukuru. Niwe mu YouTube mukuru dufite. Eh? None se ndabeshya. Ubwo yaba ari we mukuru. Naye ibindi byo ntago mbize. Chano ya uzanye kwereka abanyarwanda niye content uzanye ugiye kujucisha niyo mpamvu nakubwiye ngo hariho akantu kasho wakabonye nyuma hariho iyo show ishobora gushobanura byinshi aha reka rero mu bwinshi basige banazishiraho show agasanga arakora ari uploading umupira so ndashaka usobanurira abadukurikiye ntago nzajya kure ya entertainment n'ubundi nk'ibisanzwe n'ubufasha ubwo ari bwose bukeneye bwose iyo nzajya gukora ntago ngiye gushyiraho katuni n'ibiganiro n'ubundi ngo bari bafite show mbere ntago bo bayitanga guje kubakosora ntago nje kubakosora ahubwo nje kudufatanye ngo dufatanye duhereze abanyarwanda show harimo ufitanye amashyari abo ngabo tuyafitanye barayamfitiye nge nawe mbafitiye ibyo bintu byumvikane neza nta muntu mfitiye ishyari nta fitina ikibuga ni Kigali wa mugani wa sketi niwe uvuga akunda kuvuga ngo bareke imbabura zose zake muvunyi yes gira message uha abafana bayago bishyizemo aba YouTuber bamwe na bamwe kandi abo bafana bagaca ruhinga nyuma bakaza gusura ibiganiro tuba twakoze cyangwa uba wakoze yumva abafana nk'abo ngabo kuko wenda muri kubiseka ibintu bimaze kuba too much kwa Mike Karangwa mu kwezi kwa gatandatu ibintu byarabaye abantu bagira ngo ni ibintu byoroheje abyumva ariko ugiye gusesengura ibyaba cyangwa ukabirebesha amaso yawe ubona ko ari impact mbi byagize uyu munsi turi gukora ibiganiro bati mwebwe rwose nko kwa shadow comment nyinshi niyo yazana ubaza niyo yazana Yesu ahari ambwira abato Yesu uzanye n'uwikuzimu abyumva abafana bameze uko nguko abyumva baba baye badafite umutima wo kubabarira cyangwa nabo badafite umuhate wo gushaka ukuri kw'ibivugwa bakihanganye se bakabanza bakamenya ukuri ukajya ahagaragara hanyuma n'uwo ngo wakoreye ibyo bintu nadufasha kuri abantu mu rujijo ajye hanze ashyira ukuri kose hanze ntabwo ntekereza ko wafata ikiganiro cy'amasaha abiri ngo ukirangize utabwiye abantu ukuri ni ikibazo gikomeye cyane kandi aricyo waje kubabwira tubanze tumenye wagikoze kugira ngo ubone views kuri icyo kiganiro kubera ko wazamuye amarangamutima y'abanyarwanda bongere bakubone bagukunze mbese wongere ugaruke cyangwa se wagikuze ngo wongere ubone watching time niba wagikoze kugira ngo usobanure ukuri kirangire udashyize hanze ukuri nicyo kintu njye numva gishoboka nabo bafana be bakomeze bamukunde kandi nanjye mbasaba kunkunda nawe dufitanye ikibazo uwo tuzagirana ikibazo tuzagikemura rero batuze bamenye ukuri nibamara kumenya ukuri ubwo bazatubabarira kuko barimo kudushinja ibyo ngibyo cyangwa se icyaha kizagaruka kuri nyiracyo rwa rwango ruvuye ku busa rugaruka nyiracyo kuyita Muvunyi TV show ni uburyo bwo kwitandukanya n'izindi cano wanyuzeho wenda ko urumva ari 3D wa Morgan twatangiye tubivuga abantu byatangiye bavuga bati ni ya Muvunyi afite hosheya urugendo TV nuko byagenze kuyita Muvunyi ni uburyo bwo clarify kugira noneho wereka abantu ko bora ari yawe izina nakubwiye ko ari ryo nakunze cyane kuruta kuko ntabwo jyewe ubundi iyo umuntu akora ibintu ubikora kugira ngo abarimo kubireba cyangwa se kubyakira bibaryohere iyo wamajije kubona ibyo urimo gukora bizaryohera abukorera ushyiramo ingufu ugakora ibyawe nta n'umwe wagira uruhare mu kukwitira izina wabishatse ku giti cyawe ni mu rwego rwo kugira ngo nsigasire n'iryo zina ryanjye Muvunyi ejo bundi ari press conference yabaye umwe mu bantu bagarutsweho umwe baramwirukanya nje aravuga ati yagusigiye 3D ngo urayimanura uyikubite pfira mu manga ubushobozi bwawe ntabwo bwari bushoboye 3D ese wagiye mu ishuri kugira ngo wongere wige kugira ngo Muvunyi itazamanuka uri umu youtuber ugikora narize sibyo ku buryo bufatika cyane niyo mpamvu nkubwira burya iyo umuntu agwaye ikintu ntabwo ari ngombwa kuyitumira utabanje gukora narize iyo umuntu agiye kuvuga ngo ibiganiro ngo bifite views nyinshi ngo ni ibyanjye ngiyewe ngo urugero ndabyibuka 3D ntabwo nakibagirwa ibyawe mba mbizi neza hariho ikiganiro cya Benny
kiri mu 1300 hafi muri 1300 ingahe cyo ni ikiganiro cy'ambere hari ikiganiro cya supermanager abanyabitanga hari ikiganiro cy'umugore wa Jay Polly hari ikiganiro kitambitse muri ibyo ngibyo ni ikiganiro cya Miss Naomi na babandi bo muri Mackenzie cyakozwe na Cassie Pizzo agihari cyo gihe so umuntu wese urimo kureba 3D aze kuza kureba ibyo ngibyo niba azi gutandukanya ijwi ryanjye n'ijwi rya King azahita amenya wakoze ibyo biganiro koko ese King mwapfaga iki ndakubwiye ko njye nta muntu njya ngira mfite cyo na iyo mfuye umuntu ni kibi ndakimubwira tukagikemura cyangwa se nkakibwira n'abantu niba nyanga uzabimubaza niba atanyanga ubwo nabwo azabigusobanura ariko njye si mwanga Skype umwari yonze nta kibazo mfitanye na Skype Skype ni umunyamakuru iyo yabonye content arayikoresha gusa naramubwiye nawe banze ukore research mbere yo gukora ikiganiro arambwiye ati research ndazifite narazikoze kuko mfite audio ya yagwa reka nyikumvishe ahinyumvishije numva yago yavuzemo koko yavuzemo na jado skye turiyo nta kibazo twari dufitanye nini nshuti yanjye cyane nta kibazo nagitwa dufitanye nejo twakora ikiganiro okay umuvandimwe kingi kano kayo nta kazi afite uramwangaje muze mukorane kugira ngo muvunye zamuke nago mbizi niba afite akazi cyane batagafite akazi k'umuntu nako mubona akagaragara ushobora gusanga yaravuye mu bya YouTube cyangwa se arimo kubitegura cyangwa akajya mu bindi nago mbizi kandi nago jewe nkeneye undi mukozi njye ndishoboye Abonye wagize icyo wisabira abafana bayago ugira icyo usaba na yago yuko yatanga ukuri ku byabaye kugira ngo akore abantu mu rujijo noneho leta ubwayo ibona amakimbirane ahari urabiza amakimbirane byari ikindi kintu gikomeye nkuko hari abanyamakuru byagiye byaffecting ibintu yagiye avuga leta yo urayisaba iki muri iki kibazo cyane ko wenda yago bishobora kuba ibyo byarakemutse yatanze interview ya nyuma avuga uko byagenze ariko mwebwe mwashyizwe mu majwi hari ikibazo mu gifite cy'abafana be bakirimo barabagenza bababwira nabi babatuka niki usaba leta muri ibyo bintu byabaye burya iyo umuntu arimo gusaba leta utanga ibyifuzo byawe ariko yikareba igikwiye ibi bintu birimo kubahangaha muri iki gihugu ibyinshi nayo irabibona irabikurikirana ntago ndi buze kuza kubabwira ngo nimukore iki ngiki gusa icyifuzo cyanjye yuko numva nakifuza ko bikemuka bakagombye gufatirana izimvururu mbere yuko zigera kure kandi mpamya neza nashidikanya ko n'ubundi bigomba kuba bagomba gufatirana kuko bitari ibyo bizakomeza bikururuke bibyara ikindi kintu kigali bakurikirane uwakoze ayo makosa ahanwe nibasanga kandi nta nayabayeho uwabyise amakosa nawe akurikirane kuko njye ubu tuvugana aka kanya nakubwiye ko icyaha nashinja yago ni icyo gufata abantu bamwe abangisha abandi so gufata abafana bawe ukabangisha abandi bantu ni ikibazo gikomeye cyane Nicheza niba nta kindi kibazo hari twasoze. Yewe rero ikintu cya mbere ni ukubanza kubashimira mwese kuba mwemeye kwitabira iyi press conference kugira ngo tubashe kuronshinga iyi Muvunyi TV show ijye hanze kandi nanizera ko muzakomeza kunshyigikira no kumfasha nanjye ko nzakomeza kubafasha nanjye aho bishoboka iki kibuga ni Kigali twese tumaze kukimenya mureke dufate akaboko tukigende mu twese kuko nihagende umwe ntago azagerayo Abo ngabo bafana bose abantu bose bankunda ukurikiye kino kiganiro ndetse n'uri buze kuza kukireba kuri aya mateleviziyo yose uko angana ahangaha ntaze kuvota abanje gukora subscribe ikiganiro cya mbere cya welcome kimajije kugeraho mu kanya maje wicaye kugira muri muntu wese nazajya afungura kuri Muvunyi TV show ajya ahita abasha kubibona ko ari njyewe kandi mbashimira uburyo kibakomeje kunsupportinga umunsi ku wundi aho babahereye hose comment zabo je ndazikunda nabo abandi bafite na za zindi mbi nabo bazizane tumenye ibyo dukosora bakomeje kukubwira ibyiza gusa ntabwo wabasha kumenya ibyo ukosora wakirara kushoboye ugatangira kumva ko nawe YouTube yawe ari cyane ikomeye kuruta izindi nkoro kuri mukuru murakoze cyane dushimire abantu bafite tripod nini hari ababazizanye bajya bona amaguru yarapinge murakoze cyane ibi